Wishyiraga iki? Wishyiraga iki wa Kandi ubu nagutimbura. Ibeshe se ngwareke gereza niba utanze umugoyikazi nahita ngwareka uwo. Mbese ntabwo nyishyura. Kutamanuka, kutamanuka, utajya ngo umunsi naje nambaye mukasasha, ntabwo nambaye umugore utoga, uyu munsi nambaye timba. Mbese ntabwo nagutwaye, ntabwo unyishyura. Nakumena ku manduza gawe kagwa mu mazi kanyamagara. Ubu ngubu uri mubi. Yesu we! Eh? Yewe mana, yewe! Kandi ariko se ibikorwa by'iki gihe mwabayemo. Eh, sha umva mota, urakoze, Imana iguha umugisha kutagabanyije, uri umuntu mwiza pe. Mbega moto yawe ukunda uko igera Ntabwo ku wabasha munyenga kugenda we. kuri moto ugenda neza. Eh? Ntabwo wabasha kugenda kuri moto ugenda neza. Iyi ngendaga neza, ngendaga nanahagaze. Uranyishyura Urangenda muno nigendere. nahagendera, Imana iguha umugisha. Nyishyura nigendere, ibyo by'amagambo ntabwo nshaka ko. Ngwishyura iki se kandi? Ndangubwiye ngo Imana iguha umugisha. Uvuze? Imana iguha umugisha gutagabanyije, igukubira inshuro 70 za Niwe 70. ubumenyi nyine, myishyura nigendere. Ngwishyura angahe haye? 5. Gatandukini ngwishyura amafaranga angahe cyangwa ngwishyura giki? Ngwishyura giki wa Kandi ubu nagutimbura. Ibeshe se ngwareke gereza niba utanze umugoyikazi nahita ngwareka uwo. Mbese ntabwo unyishyura? Ntabwo nguha, ndangubwiye ngo Imana iguha umugisha. Ndangubwiye ngo Imana iguha umugisha. Imwe umugisha nyine, imwe n'amafaranga nagutwariye. Nagutwariye umugisha ku mana. Genda ntugere imbere. Umva. Uratwara Umva. abagenzi Twumvikane wa mugore we, nta mugisha nshaka njye, nyishyura uwo mugisha ugumane. Ndakubwira ngo urangara kunzakuriza, ndakumena ruseke, ndakwereka Tereza uwo ndiwe kanyara amagara. Indi nyaramagara. Wowe hari undi mbwiye se? Njye ndi nk'ibyuma by'amabere. Noneho va no kuri iyo moto yawe ngwereke uwo ndiwe Tereza. Niba utanze urahita umenya none ngaho uva hose vishwa umanukishwa kutamanuka, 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 utajya ngo umunsi naje nambaye mukasasha, ntabwo nambaye umugore utoga, uyu munsi nambaye timba. Mbese ntabwo nagutwaye, ntabwo unyishyura. Nakumena ku manduza gawe kagwa mu mazi kanyamagara. Abagore b'iki gihe mwabaye gute? Wanda. Iraryoshye, ndakwiranditse. Ahubwo iraryoshye. Reba kuri Imana. Ahubwo wasinze ufite amano. Ndakubwira. Nyishyura. Shaka, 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 ariko se ndagutera, ndagutera. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Utwara ubundi ziri kure n'umumotari kubera wowe. Rwanda, Rwanda, buriya mu Rwanda. Uzabona shaka ubatera ubundi. Amasense. Nasoni koko mama wizeye. Ubaye iki? Wizeye. Ubaye. Ndoga ibishuca. Yiguranye kuko. Utazakorana iki? Nibura mwimase wa musazi. Nibaze se iraryoshye, ndakwiranditse. Ahubwo iraryoshye. Reba kuri Imana. Ahubwo wasinze ufite amano. Ndakubwira ngo yiguranye inzoka. Wowe sekirite muri zone umusiko. Ndakubwira ngo jya kukwezi ingabo. Are. Guranye inzoka. Reka mugwe n'aka kabari kanjye ariko bagatoba bebe. Urumva uzakira n'ibyavukanye. Ntabwo inzoga zanjye bazikira. Papa, ujya kumwirisha neza kumena ruseke kano kantu. Wagira Mbese wowe wandi wese rero. Uragenda nka. Njyewe ndakurira. Wumva. Iyo nkurira. Waguruta. Ndayibuza abantu bakunda. Ngwino. Ngwino mwe. Ndakubwira ngo inzoga y'ibanga. Ntayo. Do. Ahubwo mugane bamuzindika ubwo. Baba. Musindi muturanye. Ntamane. Iyi nzoga y'ibanga. Ndakubwira ngo inzoga. Nayo nguranye n'izari kambe nzibika. Papa, nguranye inzoga kuko ntabwo iryoshye pe. Kwizera kw'Imana ntabwo si umuhungu. Nzani ibiki za musinzi. Ahubwo nyishyura. Nyishyura. Shaka, shaka, shaka. Ariko se ndagutera, ndagutera. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Utwara Tereza ubundi. Ziri kure. N'umumotari kubera wowe. Rwanda, Rwanda, buriya mu Rwanda. Uzabona shaka ubatera ubundi. Amasense. Umva yavuze nawe irenganya aho ngaho. Yavuze nawe itwaye sekirite. Uhita umwambura iyo myenda yambaye yose. Hagarara ariko akagabo, ndakubwira ngo hagarara, warangiza ugakomeza ukagendeshwa. Hagarara, hagarara, baraguhagarika. Ugize kuba ntacyo umariye mu buriri, ugize no kugenda nta posho usize, utekereza ko ziriya nyagira zawe zirirwa zirira hariya nzaje ndazigaburira iki? Nzakora iki kugira ngo ngushimishe? Uzapfe basi. Hagarara ariko akagabo, ndakubwira ngo hagarara, warangiza ugakomeza ukagendeshwa. Hagarara, hagarara, baraguhagarika. Ubu ndakubaza, kwifata ukava mu nzu ndacyo kujya usize sibyo? Ndagira inshuro ya gatatu ngwihanangiriza wa mugabo we, ngwihanangirije kangahe mu buriri ndacyo ugize? Ugize kuba ntacyo umariye mu buriri, ugize no kugenda nta posho usize, utekereza ko ziriya nyagira zawe zirirwa zirira hariya nzaje ndazigaburira iki? Ndanisoni. Wa mugore we, igihe nakubwiriye amafaranga dukorera ni make cyane. Mwese uba ugira ngo nkore iki? Ugiye gukora iki? Gukora iki? Gukora iki? Iyo wikuruye sakabaka kuba ufite n'ibinyama byo kuziha, waje kunzana uzi ko nazajya ndya ngo uru ruhu rutohagire, cyangwa wibwiye ko uru ruhu rupfaga gutohagira gusa? Yego, rupfaga gutohagira, nta kintu barusize. Tere, jya umbabarira cyane. Ngaho. Nanjye nakuntu. Muburire ni umuntu ni segonda rimwe, kuko wa mugabo urananiranye. Ushoboye iki ubundi? Nzakora iki kugira ngo ngushimishe? Uzapfe basi. Nimba ariyo mahitamo uhisemo, nta kibazo. Uziyahure, menye ngo ndaguhambye, urumva? Kuko n'ubundi ntacyo umariye. Umariye iki? Umariye iki? Nta kundi, reka nkureke nigende, turaza kuvugana nimugoroba. Kagenda ububashywe kagwa muri Nyabarongo nodiye bose sha, uyu munsi urambona. Nasobanutse ko nkoreye ibyo kunywa ku Wabyibagiwe. buntu, undira ibyo kurya ku buntu. Umva, mfata ibyo boro zawe mbabarire. Izi baro zanjye n'ibyo wanyweye urabiruka. Ndakubwiye ngo tuje mu buriri vuba, urumva? Umva rero nkubwire wa mugore, sindi umupfubuzi, mbabarira. Urajyana, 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 urajyana. Maje kurya se nta gisigaye, mbabarira. Tugende mu buriri. Ni icyaka umfubure cyashize, pe. ni icyaka- Ntabwo ngiye kukubesha, umugabo wanjye nta kintu ashoboye pe. Buriya nifashe nanjye mfata udufaranga twose maze iminsi ngorera induruburi, ndaza ndakuguriye inkoko urariye, amasoda uranyoye, igisigaye ni ukuja mu buriri. Tugende. Kugira ibiki? Kugira ibi nasobanutse ko nkoreye ibyo kunywa ku Wabyibagiwe. buntu, undira ibyo kurya ku buntu. Umva, mfata ibyo boro zawe mbabarire. Izi baro zanjye n'ibyo wanyweye urabiruka. Ndakubwiye ngo tuje mu buriri vuba, urumva? Umva rero nkubwire wa mugore, sindi umupfubuzi, mbabarira. Ntabwo uri umupfubuzi biki? Nakuze abagore b'iki gihe kimiriza muzange mugende. Ariko yangiza wangiza mu cyumba we. Wababariye. Muje mu cyumba. Akabagore. Nakugurira ibyo byose kuko umugabo wanjye yananiye, ukagira ngo urancika, urumva? Uragira ngo urancika. Tugende he? Tugende nyamuri ikibazo mfite umuriro. Tugende, nyura ahangaha mubwire ngo Nta mugore ujya untwara utyo, niho wangumye. Okay, mu byubahiro byawe. Nanjye nkugumye. Mu byubahiro byawe, tugende mu cyumba. Ntabwo nagufata ku ngufu mutese. Tugende uje kungemurira ikibazo mfite, wabyumvise? Abagore b'iki gihe mwigeze. Okay, kuramo n'icyo tubikorera. Nayo biza ngo gukura kuramo nta Ntabwo kibazo. mugira njyewe. Urajyana, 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 urajyana. Mugize bike ndasirimuka ku buryo nabahamagara ngo muze dusangire agacupa mugasomana mbareba. Umva ko hano hangana. Si byabaye. Nahakugeza. Yewe umukecuru winaniwe ndase narura wowe ungeza hasi ungeza. Ibintu mureke. Umugabo yarabuze. Mureke ibyo bintu. Naveho. Mureke ibyo bintu ba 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 ba. Ko nta mwese wanjye muri kujombesha ubundi we, ko nta mwese nuko ari igihe mfite ibinini. Kagatwenge. Uyu musore wawe ni mwiza pe, ibaze ko namubengutse, Mana. Wiki. Ewe Mana. Yego ye. Oya, mukuru hano mesi ngo wagize ute? Ya baba. Namubengutse. Ariko se mama papa nakubabaje? Mugize bike. Wajya urasirimuka ubundi wowe. Ndasirimuka ku buryo nabahamagara ngo muze dusangire agacupa mugasomana mbareba. None si ibyo ni igitangaza? Uyu uri kugira ngo- Reka twiganire uyu mugore ndaguha. Muganire nande se? Terura agacupa, uyu wamukuye. Byari ngombwa kuba intambara koko? Uyu wamukuye umuryango ushaka kubanga. None ushaka kumara umukozi gute? Ndafasha niba ushaka njyewe nawe duhangane. Twanahangana, twanahangana, ni ukuri kw'Imana. Umva, twanahangana. Si byabaye. Nahakugeza. Yewe umukecuru winaniwe ndase narura wowe ungeza hasi ungeza. Ibintu mureke. Umugabo yarabuze. Mureke ibyo bintu. Naveho. Mureke ibyo bintu.